ndagira ngo mbashimire ko mwitabiriye iki kiganiro. Ikiganiro rero kigiye kwibanda kuri raporo yagiye hagaragara uyu munsi. Ni raporo yerekeranye n'uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni raporo yasabwe na guverinoma y'u Rwanda, ikaba yarayikoresheje abahanga mu by'amategeko batangiye gukora mu mwaka w'2017. Uyu munsi nibwo rero batugejejeho raporo. Inama y'abaminisitiri yateranye igezweho iyo raporo iranayakira. Muribuka kandi ko ari raporo ije ikurikira iyakozwe na komisiyo yindi n'itsinda ry'abashakashatsi cyane biganjemo abashakashatsi mu by'amateka bashyizweho na guverinoma y'Ubufaransa. Nabo bakaba barasohoye raporo yabo mu minsi ishize ku itariki ya 9 z'uku kwezi, akaba aribwo bayishyikirije nyakubahwa perezida wa repubulika nk'uko mwabikurikiranye. Aho rero nagira ngo mbabwire ndigikubita ko ntabwo raporo twakiriye uyu munsi ari raporo isubiza ya yindi ya mbere. Ni raporo zakozwe ku buryo butandukanye mu bihe bitandukanye nubwo zakurikiranaga ikibazo kimwe. Iyi raporo rero ikigaragaza cyane nuko leta y'Ubufaransa icyo gihe yagize bigaragaza ko hari uruhare yagize kuba yaratumye jenoside yakorewe Abatutsi ishobora kuba, kandi byaragaragaraga ko byari byaragaragaye ko iyo jenoside ishobora kuba. Rero ibyo ngibyo nibyo raporo igaragaza. Amagambo arimo nayo ngayo ni ukuvuga ni jenoside byagaragaraga buri wese ko ishobora kuba, ariko ntabwo cyakozwe kugira ngo ye kuba. Niyo mpamvu iyo nyandiko raporo mu Kinyarwanda umuntu yavuga uko yitwa ni jenoside yagaragariraga buri wese n'uruhare rwa leta y'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Mu byo navuga rero muri makeya, izi raporo ziruzuzanya nubwo twari twarabivuze mbere. Ni raporo zuzuzanya, zifite ibyo zihuriyeho, zifite n'ibyo zitandukaniyeho. Ni raporo zakozwe zishingiye ku nyandiko zabashije kugaragara, ariko ni na raporo nk'iyingi twakiriye uyu munsi yakoreshejwe na guverinoma y'u Rwanda, yashingiye no ku buhamya bwagiye butangwa n'abantu batandukanye, na nyakubahwa perezida wa repubulika yatanze ubuhamya bikubiye muri iyo raporo. Icyo izo raporo zihuriyeho rero ni uko zombi zemeranya ko hari uruhare rugaragara rw'Ubufaransa mu mateka y'igihugu cyacu, by'umwihariko mu birebana na jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ariko bitandukanye bite? Ni ukuvuga iriya raporo ya mbere iravuga iti rwose hari uruhare rugaragara ndetse ruremereye. Iyindi uyu munsi ikavuga iti uruhare ruragaragara kandi Ubufaransa bwatumye iriya jenoside ishoboka, nubwo byagaragaraga buri wese ko iriya jenoside yashoboraga kuba. Ikindi bitandukaniyeho ni uko raporo ya Duclercq igarukira muri 1994. Ko raporo twakiriye uyu munsi ijyana nyuma ya 1994, ikareba n'igice kirebana n'ibyakozwe na leta y'Ubufaransa nyuma y'1994, cyane ibikorwa byari bigamije gusibanganya ibimenyetso by'urwo ruhare. Kimwe navuga ni nk'amagambo yagiye akoreshwa n'abayobozi batandukanye, ariko yatangiwe na perezida Mitterrand ubwo yavugaga ati bakavuga za jenoside bazishyira mu bwinshi, batangira
kugenda basa n'abumvikanisha ko hari indi jenoside yaba yarabaye atari jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ibyo ngibyo tugatekereza ko byatije n'umurindi abahakana jenoside ndetse banayipfobya. Ikindi cya kabiri ni ibikorwa bitandukanye byagiye bikorwa bibangamira leta y'u Rwanda yari imaze kujyaho, ya leta yagiyeho nyuma ya jenoside. Muribuka nk'igikorwa cyakozwe cyo gukurikirana abayobozi bakuru b'ingabo benshi bageze ku 8. Igikorwa cyatangijwe n'umucamanza witwa Bruguiere, kikaba gerekaho ibyaha, imanza zigakururana. Ngira ngo mu minsi yashize nibwo byagaragaye ko ibyo yabaregaga nta shingiro bifite, ariko byatumye leta ihora yirukanka kuri ibyo bibazo. Bikaba ari ibintu byagiye bikorwa nabyita nko kuyobya uburari kugira ngo hatagira n'ubaza urwo ruhare rwa leta y'Ubufaransa. Ubundi rero ntabwo nabagira muri raporo yose, namwe muzayisomera. Ngira ngo aho tuvugira ahangaha imaze kugera kuri website, kandi hazaba n'ibindi biganiro bitandukanye bigenda bisobanura ibice bigize iyo raporo ndetse n'imyanzuro yayo. Nababwira ko twakoranye n'abantu bize ibintu by'amategeko, b'inzobere mu by'amategeko b'Abanyamerika, bakoranye n'Abanyarwanda. Nubwo bwose rero yakozwe n'abize amategeko, ntabwo icyo yari igamije ari ukushaka ibyaha byajyanwa mu nkiko, ahubwo ni raporo yakozwe hagambiriye kureba inyandiko ziriho, gushaka ubuhamya yerekana ibyabaye mu buryo bw'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi 1994. Niyo mpamvu igaragaza ibyo ngibyo, ariko ntabwo icyo rigambiriye ari ukuvuga ngo uyu nguyu yakurikiranwe ibyaha ibi n'ibi, ku buryo nta nubwo duteganya ko leta y'u Rwanda izabiheraho ngo igire abantu ikurikirana. Ibyo ngibyo nagira ngo mbibabwire rugikubita, ariko bitabuza ko mushobora kuza kubaza n'ibindi bibazo bishamikiye kuri ibyo ngibyo. Ariko ndumva muri makeya ari byo nababwira bigize iyi raporo. Ndibwira ko ibyo maze kuvuga ntabwo nabisomaga, nta nubwo ndibushyire mu zindi ndimi zose, ariko ku bibazo biza kugenda bibazwa no mu ndimi zitandukanye, ngira ngo abakoresha igifaransa, abakoresha icyongereza nabo baraza kubonamo bimwe muri ibi ngibi mvuze. Ngira ngo naza kubisubiramo mu gihe baza kuba babaza ibibazo. Ikibazo cya mbere, raporo y'Ubufaransa cyangwa se y'u Rwanda zakozwe mu bihe bitandukanye. U Rwanda rwari rwaratangiye gukora kuri iriya raporo mbere, byatangiye mu mwaka wa 2017. Ntabwo rero ibyo abantu bashakaga kugeraho, uburyo bakoresheje byari bitandukanye, nta nubwo ari ibintu twajyanirana, kuko ntabwo twabivuganye ngo tubabwire ngo tugiye gutangira aka kazi namwe muzagatangire igihe iki n'iki, murangize igihe iki n'iki. Ni amatsinda yakoraga ku buryo budafite aho buhuriye. Rero raporo ya Duclerc yashingiye ku nyandiko zari ibanga, zageze aho zishyirwa ahagaragara na perezida w'Ubufaransa, nizo bakoresheje kugira ngo bakore raporo yabo. Raporo yakoreshejwe na guverinoma y'u Rwanda yashingiye ku nyandiko ziboneka hano n'ahandi zagiye zitangazwa, inashingira ku buhamya bw'abantu. Ni ibintu rero tudashobora kugereranya ngo byasohotse mbere bisohoka nyuma. Byakozwe mu gihe bitandukanye, nubwo birangiye mu gihe kimwe, ariko ni amatsinda abiri yakoraga ashingiye ku bintu bitandukanye. Kwinangira kwa leta y'Ubufaransa, ngira ngo ibyo ni ibintu biri mu mateka, ariko uyu munsi icyo twashima ni uko Perezida Macron yagize ubutwari bwo kuvuga ati izi nyandiko zari amabanga, ariko ndazishyira ahagaragara ndetse tuzihe abashakashatsi babashe kuzisuzuma batubwire icyo amateka avuga. N'uruhare rwa leta y'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ubundi rero umuyobozi
kuri ruriya rwego ibyo akora byose abikora mu izina ry'igihugu, kugira ngo hazagire uvuga ngo ibingibi ni ibyo ku giti cye, ubundi ntabwo byashoboka. Ni ibyo yakoze byose yabikoze ari perezida w'Ubufaransa, ntabwo yabikoze ari umuntu ku giti cye. Ibi ntabwo navuga imyitwarire y'abashobora kuzamusimbura igihe iki n'iki cyangwa ibizaba mu mateka iri imbere mu myaka 10, ariko ibyo yakoze byose yabikoze nk'umuyobozi, nka perezida w'igihugu cy'Ubufaransa. Gutekereza ko hazagira uwisubiraho akabivuga ukundi, ibyo ngibyo ntabwo byahanagura ko ari guverinoma y'Ubufaransa yakoresheje iriya raporo, ndetse yanashyize iriya komisiyo ikanakira raporo yayo. J'avais dit dans mon introduction que je n'avais pas l'intention de reprendre ce que j'avais donné comme introduction en Kinyarwanda, mais que j'allais certainement y revenir à travers les questions qui allaient être posées. Mais en quelques mots, j'ai informé les journalistes ici que aujourd'hui le gouvernement rwandais avait reçu le rapport qu'il avait commandité dès 2017, qu'il avait commandité à un cabinet d'avocats américains qui ont travaillé avec des avocats rwandais sur le rôle de la France dans le génocide contre les Tutsis de 1994. Que ce rapport avait été remis au gouvernement aujourd'hui, et que c'était un rapport qui a des convergences avec le rapport de la commission du CRER qui a été remis au président de la République le 9 avril, mais qui avait aussi des différences. Et ces différences sont notamment basées sur d'abord les termes de référence qui avaient été donnés aux deux commissions à des moments différents, et ces différences qui sont basées sur les documents, les archives qui ont été consultés sur la période découverte, parce que la commission qui a travaillé pour le gouvernement rwandais a couvert, disons, la période après le génocide, ce que la commission de Crète n'a pas fait. Évidemment, la commission qui a travaillé pour le gouvernement rwandais est composée surtout de juristes, tandis que la commission du CRER est composée essentiellement d'historiens. Et donc, la terminologie, l'approche peut être différente. Mais l'essentiel est que les deux commissions aboutissent à une conclusion commune, que la France a des responsabilités. D'un côté, c'est des responsabilités lourdes et accablantes. De notre côté, c'est que la France a permis un génocide qui était prévisible d'avoir lieu, et qui a donc des responsabilités évidentes. Voilà, en quelques mots, c'est ça que j'ai dit. Bon, j'ai déjà commencé la comparaison. C'est d'abord la période qui est couverte. La commission du CRER a utilisé les archives, a exploité les archives qui avaient été rendues publiques par le président Macron. La commission qui a travaillé pour le gouvernement rwandais a exploité des archives qui étaient disponibles ici et d'autres publications qui avaient été faites avant, mais elle a aussi recueilli des témoignages de certains acteurs de l'époque, dont le président de la République du Rwanda. Il a fait un témoignage qui est repris dans le rapport que le gouvernement rwandais a reçu aujourd'hui. Et encore une fois, les périodes, les approches, surtout, cela est dû surtout à, disons, aux professions différentes de ceux qui ont confectionné ces deux rapports. Et il y a la question qui a été posée sur la complicité. Le rapport du CRER dit qu'il n'y a pas de complicité en se basant sur une certaine définition et en se basant sur les archives qui ont été exploitées. Le rapport qui a été reçu aujourd'hui par le gouvernement du Rwanda
ne parle pas de complicité de la France. Si on entend par là le fait que la France, le gouvernement français, n'a pas participé à la planification du génocide avec le gouvernement rwandais de l'époque. De même, il n'y a pas de preuves à travers les documents, les archives qui sont disponibles, les témoignages recueillis. Il n'y a pas de preuve d'une participation directe des représentants de la France à la commission du génocide. Je parle représentants, j'entends surtout les militaires et les officiers qui étaient ici pendant cette période. Voilà, encore une fois, le rapport qui a été commandité par le gouvernement du Rwanda, même si la commission était composée de juristes, c'était une commission qui était censée surtout faire un rapport sur les faits historiques. Ce n'est pas une commission qui était censée surtout être orientée vers les poursuites judiciaires. Donc c'est pour cette raison qu'il n'y a pas de poursuite qui soit recommandée par ce rapport, ce qui est différent du rapport Motio. Et encore une fois, ce rapport a visé surtout les responsabilités des responsables politiques de l'époque et ne s'est pas investi dans la recherche des responsabilités des individus qui étaient ici, surtout les militaires qui agissaient sous les ordres des décideurs politiques qui étaient en France. C'est pour cette raison qu'il n'y a pas d'individus qui sont cités et pour lesquels seraient recommandées des poursuites judiciaires. Donc c'est d'abord une question de méthodologie, l'objectif qui était visé, mais voilà, c'est dans ce sens qu'on dit que la complicité n'a pas été conclue par la commission que le gouvernement rwandais avait mise en place. Murakoze Honorable Minister, nitwa Johnson Kanamugire, nkora ikinyamakuru The East African. Mwavuze ko iyi raporo mutari buyishingireho ngo hagenderewe kugira abo muyishyira mu nkiko cyangwa mukurikirana mu butabera. Nuko nta na kimwe kiyirimo gishobora kugira ibirego byatuma hari n'umwe bikurikiranwaho cyangwa ni ku nyungu z'umubano hagati y'ibihugu byombi. Muranyemerera nifuzaga no kubaza ku kijyanye maybe on a different topic. Dufite umuturanyi igihugu cya Tanzania. We had let's focus on the report and we'll have another opportunity for other questions. Murakoze Nyakubahwa Minister. Vincent Gasana, Katy Press. Birumvikana neza ko muvuga ko report atari yo gukurikira abakoze ibyaha byose mu butabera. Cyakora haramutse hagaragaye umuntu akurikije ibyo report ivuga, haramutse hagaragaye ibyaha byakozwe neza, hari icyo u Rwanda rwatekereza kugira ngo rubikurikire cyangwa kugira ngo rushishikarize abandi babikurikira? Murakoze. Ngira ngo kuri ibi bibazo birebana no gukurikirana mu butabera cyangwa ibindi, ndagira ngo nibutse ikintu kimwe kandi gikomeye. Izi raporo zisohotse uyu munsi zishingiye ku nyandiko zagaragaye, hakaba hari n'ubuhamya bwagiye butangwa n'abantu batandukanye. Tuzi neza ko hari inyandiko zindi zitarashyirwa ahagaragara, igihe kizagera wenda zishyirwa ahagaragara. Ni ukuvuga izi raporo zasohotse, ariko ntabwo tuvuga ngo gucukumbura amateka y'uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ngo birangiye kuri izi raporo. Izi raporo hashobora kuzaza izindi, kandi nk'uko nabivugaga hari ibyo tutarabona. Hari inyandiko zikiri ibanga, zikiri mu Bufaransa, hari inyandiko ziri mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, ruriya rwa Arusha ICTR. Hari inyandiko zishobora kuba ziri mu miryango mpuzamahanga ndetse no mu zindi bihugu byabanaga n'u Rwanda icyo gihe. Ibyo byose biracyahari, ntabwo ikibazo cyavuye inyuma ngo tuvuge ngo byarangiye nta kindi kizongera kubazwa, kuko hari n'izo nyandiko zirashyira ahagaragara. Nizimara kuboneka rero hashobora kuzaboneka izindi raporo zikaba zakwerekana ndetse
n'ibindi bitagaragara muri izi raporo. Byumvikane rero ko ibi ngibi byose tuvuga ari ibishingiye kuri izi raporo nazo zishingiye ku makuru yagaragaye binyuze muri izo nyandiko ndetse no ku buhamya bwagiye butangwa. Ntabwo rero tuvuga ngo tubyafunzwe byarangiye nta kindi kizongera gukorwa kuri iki kibazo. Ngira ngo ibyo bigomba kumvikanisha ko ejo n'ejo bundi hashobora kuboneka indi raporo. Yemwe n'izi raporo tuvuga hari abazisuzumye, hari abandi bashakashatsi bashobora kuza bakazifata bagafata n'inyandiko bashingiyeho bakazisuzuma bakagira ukundi babibona, bikaba byagira n'izindi ngaruka. Ibyo rero ngira ngo byumvikane neza ku bakomeza kubaza ibyo bibazo bibwira ko ngo nimwibwire ngo ibibazo ubu ngubu turabirangije, ntawe uzongera kugira icyo abaza Ubufaransa, ntawe uzongera kugira icyo avuga ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Oya, raporo zishingiye ku nyandiko zagaragajwe, zishingiye ku buhamya, zishingiye ndetse no ku byo komisiyo zagiyeho zashoboye gukora. Abandi bashakashatsi bashobora gukora ukundi bakongera bakasubira no muri za nyandiko, bashobora no kubonamo bimwe wenda izi komisiyo zitandukanye zitahaye uburemere nk'uko byari bikwiye, cyangwa se inyandiko iyi yaba yarabacitse cyangwa se batashatse gutindaho. Ibyo ngira ngo bigomba kumvikana. Nanone rero ku birebana n'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa, turibwira ko kuba perezida w'Ubufaransa yarageze igihe we ubwe akavuga ati izi nyandiko ngiye kuzishyira ahagaragara kandi ishyiraho na komisiyo izisuzume itubwire ikirimo n'uruhare Ubufaransa bushobora kuba bwaragize mu mateka y'u Rwanda, by'umwihariko kuri na jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ni ubutwari bukomeye kuko bije nyuma y'imyaka 27 byose bisabwa tubaza amateka, inyandiko zagizwe ibanga ziri mu Bufaransa n'ibindi. Ni ubutwari rero bukomeye, kandi turibwira ko iyo amateka tugeze nibura ibyo tubasha kumvikanaho ku mateka y'ibihugu byacu byombi, biba ari umusingi ukomeye umubano ushobora no kubakiraho. Nibura abantu bakavuga bati ibi ngibi twarabibonye turabyumvikanaho, noneho no kuganira bishobora gukomeza, ndetse no gukomeza ubundi bushakashatsi bushobora kwerekana n'ibindi nabwo bwabona aho buhera. Ntabwo rero izi raporo zagiyeho gusa ngo umubano hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa ugende neza, ahubwo no kuvuga byabayeho Ubufaransa u Rwanda rwakoze ku ruhande rwarwo, Ubufaransa bukora ku ruhande rwarwo, tugira raporo zisohoka zifite ibyo zihuriyeho, zifite n'ibyo zinyuranyijeho. Ariko nibura ibyo ngibyo duhuriraho tukabyumva kimwe, bishobora gufasha no kubaka umubano noneho ushingiye ku kuri guturuka mu mateka yacu. Ibyo ngibyo niko bigomba kumvikana, ariko ntabwo ari ibintu byakozwe gusa ngo hanyuma twashoboraga no kubana tutakoze izi raporo zitabayeho. Kandi n'ubundi umubano ushobora gutera imbere, ariko n'ubundi hari uwari uriho ushobora kongerwa, ariko n'ubundi hari uwari uriho. Ntabwo izi raporo arizo zifite umusanzu ukomeye watanzwe wakubakirwaho kugira ngo umubano utere imbere, ariko washoboraga no kubaho izi raporo zitabayeho. Amateka rero kuyumva kimwe, kumenya ibyabaye, uruhare rwa buri wese, ngira ngo ni ikintu gikomeye gishobora gutuma umubano wubakwa noneho ku buryo burambye. Kuki jenoside idakurikiranwa? Jenoside ntabwo ni icyaha kidasaza, ariko nongere mbisubiremo, ntidushake ko gukurikirana jenoside, ibyaha bya jenoside bitangirwa uruhushya n'izi raporo. N'ubundi birakurikiranwa, hari ababikurikiranwaho, ndetse hari n'abari mu Bufaransa mwarabyumvise batangiye kugenda bafatwa. Akaba ari kimwe mu by'ukuri tutanategereje mu bizava muri izi raporo, niba leta y'Ubufaransa yemera uruhare yagize mu mateka y'iki gihugu, yagize muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Hakaba hari abantu bahunze kandi bagize uruhare muri jenoside, bamwe muri bo bakaba bari mu Bufaransa. Birumvikana ko kimwe cyari gikwiye kuva muri izi raporo nuko n'Ubufaransa bwagira uruhare mu gukurikirana abo bantu, bakagizwa imbere y'ubutabera.
ibyo ni ibintu byumvikana nabyo byaratangiye. Hari na komisiyo iherutse inanga kuza kureba abo bantu batandukanye bari mu Bufaransa u Rwanda rurega ibyaha bya jenoside. Icyaha cya jenoside rero kuko ntabwo gisaza, kandi hari ibyakozwe, hari n'ibizakomeza gukorwa, ndetse n'izi raporo ngira ngo zishobora kugira ibyo bifasha muri ibyo.